hari amasengesho twasinze se cyane uyu munsi tugisenga nk'abanyarwanda nk'abanyafrika ariko adafite umumaro tukayasenga ariko tugahora turi babandi haba mu mico y'ubupfura ntiduhinduke kae tuyasenga haba mu mikoro y'ibifatika mu bukungu ntiduhinduke kandi duhora dusaba ibyiza bikaboneka ko rero hari amasengesho dushobora kuba dusenga ariko ayo masengesho akaba adafite icyamari y'ubuzima buriya iyo umuntu cyase abantu runaka bavuze ngo tugiye gushaka Imana mu misozi mu migezi cyangwa se mu nsengero baba bameze nk'abagiye gushaka umuntu kuko umuntu ni ushakirwa ahantu hagaragara hafatika ariko utagaragara udafatika ariyo mana ashakirwa mu bwenge mu myumvire iboneye mu myumvire mizima iyo rero ushakwa n'ubwenge uriho umushaka n'amaguru nk'ushaka umuntu hariho n'abayishaka n'imodoka abandi n'indege buri wese ayishaka bigendanye n'ubushobozi bwe noneho urugendo rukorwa n'ubwenge wowe ugashaka kurukora n'amaguru cyane indege uriho uburimo ubisikana n'intego nyakuri yaho werekeza cyangwa se uriho ubusanya n'ushaka bisobanuye ko isengesho riboneye ubuzima ari ubwenge wakwibaza ati si ubwenge ni iki buriya ubwenge ni ibitekerezo biba byayunguruwe bikanyura mu kayunguruzo bigahinduka intungamuntu wagereranya n'intungamubiri hari umubiri hakaba umuntu ni umuyobozi w'umubiri noneho izo ntungamuntu wagereranya n'intungamubiri mu bifatika zikaba arizo bwenge noneho nk'uko mu bifatika iyo umuntu afashe ifunguro haba higogora ibibaya intungamubiri bikatunga umubiri ariko nanone nibyahindutse umwanda bigasohoka ni nako no mu bitagaragara muri ibitwakira ari byo by'ubumenyi ibitekerezo byayunguruwe neza wakwita intungamubiri byitwa ubwenge ariko nanone ibyo bindi biba bidakenewe wakwita ko ari nk'umwanda byitwa ubujiji ubujiji akenshi nabwo buva mu kwibwira ariko wibwiye nabi cyangwa se wabwiwe nabi wahawe amakuru apfuye atariyo noneho rero ubwo bujiji uko ibiri umwanda mu mubiri bimeneka hagasigara intungamubiri zikabeshaho umubiri ni nako n'ubwo bujiji nabwo buba bukwiye kumenwa ukakira ibitekerezo byiza by'ubwenge bitunga umuntu ibiri umwanda bikameneka bikagenda buri iki kiganiro cyiza rwose umwigisha mukuru ahari turamusuhuje iki kiganiro cyiza cyasanze hari ibintu byinshi twariye bidakenewe icyo gihe rero bemeye kwisuzuma akayunguruzo kabo kakaba katarapfuye ku rwego ruri hejuru kakigerageza kuyungurura baramenye kuko bisanzemo byinshi bibwiraga ko byari ubumenyi ariko mu by'ukuri ari ubujiji ariko abatsimbaraye bakanga kurekura bakikanyiza n'uyu munsi biracyabagwa nabi rwose ubwanga ati ntibwabura ubwo bwenge rero noneho niwo muyoboro uguhuza n'inkomoko y'uburiwe ni ukuvuga ngo tubigereranye n'urutsinga urabona iyo mashine se cyangwa izi telefone dufite aha buriya hari urutsinga rumwe rushobora kuba ruhuza ahantu ku buryo ruramutse rukaswe yaba amashusho yaba amajwi
udashobora kongera kugira ikibone ubwenge rero tubwite nk'urutsinga ruhuza umuntu wa wundi w'imbere umwe idini ryita ubugingo mu kinyarwanda ubwo ni umutima urwo rutsinga rwitwa ubwenge rukamuhuza n'inkomoko ye imana rurema isumba byose noneho rero urwo rutsinga cyangwa se tuwita umuyoboro uduhuza n'inkomoko yabo turibo iyo udahari turaburana ngo nimubure ubwenge nzabata nyine iyo ubwenge bwabuze wa muyoboro turatakara uzi impamvu dutakara iyi imana ivuze ntitwumva kuko ijambo ryayo rinyura muri wa muyoboro witwa ubwenge igihe rero udahari yivuze ntitwumva kandi natwe iyo tuvuze ntiyumva kubera yuko wa muyoboro uhuza impande zombi udahari izo mpande ntizishobora guhura buri ruhande iyo ruvuze urundi ntirwumve ya masengesho yaba nta bwenge twavuga ntiyumve nayo yavuga ntitwumve icyo gihe rero iyo udashaka kugira uwo muyoboro w'ubwenge ntuzibwire ko hari aho ushobora guhurira n'imana yawe ariko noneho hari igihe babwira abantu ngo ubwenge ariko bakabivuga nk'ibya nyirarureshwa ntibababwire se ubwo bwenge bwo buboneka bute ni umuyoboro ariko ufite irembo winjira iryo rembo ni ugutekereza kwibwira kwibaza ibimbamo ni ibiki bimaze iki bizangeza he intego yabyo ubundi ni iyi noneho ureba ukuntu uyu muyoboro bawudukuyeho ku buryo butanasubirwaho umuntu ukubuza kwinjira muri rya rembo ari ryo ryo gutekereza neza noneho iryo rembo rikaba ari ryo rikwinjiza muri wa muyoboro nyirizina uguhuza n'Imana umuntu udashaka kunyura muri iryo rembo ryo gutekereza neza ngo ubone wakwinjira muri uwo muyoboro w'ubwenge ari uzakujyana ukakugeza ku Mana ubwo urumva atabashaka ahubwo kugutanya nayo mwitekereza iby'Imana ni wowe kwemera ntago ari irembo rikwinjiza muri uwo muyoboro ahubwo gutekereza niryo rembo riwukwinjizamo uwo muyoboro ukakugena ukagushyitsa ku Mana kandi nanone uwo muhuro w'abo bantu bombi nk'uko batagaragara badafatika nta nubwo naho bahurira hafatika iyo ushaka ko abatagaragara bahurira hagaragara mu migezi mu bibaya mu misozi munsi uba wakije abagaragara nibo bahurira hatagaragara ariko abatagaragara nabo bahurira hahandi mu bwenge mu mutima mu mutima niho bahurira nzagendera mu mitima yabo ntago ari nzagendera mu nsengero zabo ntabwo ari nzagendera mu modoka zabo se cyangwa mu ndege zabo ahubwo ntura mu mitima havuga ngo sintura mu mazu yubatswe n'abana b'abantu ese banyubakira nzuki ibyo twari tubizi umwami Musinga abakoroni bamuhinzeho ngo barashaka kubaka inzu y'Imana arabwira iti Imana mwubakira niyihe ntiyayisiraheli iti irabari iyo nyine ati Rwanda yo ningari ntimwabonaho muyikwiza urumva ko abanyarwanda bo bari babizi neza ko Imana idatura mu mazu idatura mu migezi idatura mu mamodoka ahubwo itura hehe itura mu mutima ibyo bari babizi neza cyane abantu kabona barakoresha ururimi babwira Imana ururimi ubundi kugira ngo tumenye niba ibyo bayibwira bikwiye se cyangwa bidakwiye turabanza dusuzume ese ururimi ni iki kugira ngo abantu rwose badukurikiye ndabasaba aho tugeze harasa nk'akomeye abantu muhuguke tugendane neza buriya ururimi
n'uburyo bwo gutambutsa ubutumwa bw'imyumvire hifashishijwe imvugo amarenga cyangwa se ibimenyetso. Iyo yose mvuze ni imiyoboro itambutsa inyura mu butumwa. Hari umuyoboro uyu dukoresha nk'uko tuvuga, hakaba umuyoboro w'amarenga kubafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga. Ariko nitubisuzuma turaza gusanga bavuga hari igihe abantu bibeshya ku mvugo. Hakaza umuyoboro w'ibimenyetso nk'iki byapa urugero. Ariko nanone buriya hari indi miyoboro yirengagizwa kandi nayo itambutsa ubutumwa. Urugero nk'umuyoboro wo kurira ku bana b'impinja. Buriya nta ruhinja rwifata ngo rurire gutyo gusa rudafite ubutumwa ruri gutanga. Niyo mpamvu y'ababyeyi bafomboje bakabigwaho rurekeraho kurira. Ariko iyo rubonye ubutumwa ruri gutambutsa butari kumvikana, rurakomeza rukabutanga binyuze mu kurira kugeza igihe ababyeyi bari bucukumburire bakamenya ikibazo uwo mwana afite. Ntago rero wajyaho ngo wemeze ko impinja zitavuga. Ziravuga, ahubwo ikibazo gihari nuko umuyoboro ukoresha wakira se cyangwa utanga ubutumwa utandukanye n'uw'impinja zikoresha zitanga ubutumwa. N'urugero, wowe uzi igishinwa? Aha, uvuganye n'umuntu uvuga igishinwa akakubwira ntiwumve, bisobanuye se kutavuga? Cyangwa wowe ukamubwira we ntiyumve, nawe ntibisobanuye ko atavuga? Ahubwo aho ikibazo kiba gihari nuko buri wese muri mwebwe umuyobora akoresha atanga se cyayakira ubutumwa uhabanye n'uwa mugenzi we. Ariko mwese muravuga. Reka dufate urugero rw'inyamaswa. Buri iyi nyamaswa hari abibwira ngo ntizivuga. Nese n'urugero uzare hari nk'ikishobora kuza gishaka kuzigirira nabi zikabwirana? Aha, ukabona zose zirarebanye zihungiye rimwe. None se ko ziba zihuje ubwo ntihagire iyisobanya, ubwo ntiziba zihuje? Dufate urugero rw'amatungo yayo mu rugo nk'inkoko. Ukumvira bitse ukumva indi yo mu metero nk'ijana cy'amagana abiri irayikirije, buri ubutumwa buba butambutse. Aha, yaba ibiyibwiye ko iri mu kaga bagiye kwirya, yaba ibiyibwiye ko ifite irungu muri urwo rugo ihaba yonyine, ibyo ni ibireba. Ariko buryo ubutumwa buba bwagi ukwikunda kwa muntu, ukwikunda kwacu kwatumye twibwira ko ari twebwe tuvuga ko kumva ko bitavuga nkatwe ibitavu. Cyangwa se urugero inka yakwabira ukumva indira yikirije. Burya nazo zo ziranabikora cyane, ahubwo inka ziba zitambukije ubutumwa. Kandi buriya nta muyoboro uruta indi miyoboro mu gutanga cyangwa se mu gutambutsa ubutumwa. Ndaguha urugero, wowe ushobora kujya gutanga ibisobanuro cyangwa se isoma ahantu runaka uri kumwe n'umuntu ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, ukoresha umuyoboro w'amarenga. Ariko mwajya kwisobanura, wowe ibyo uvuze ntibyumvikane, kandi we yatambutse ubutumwa binyuze mu muyoboro w'amarenga, abantu bakanyurwa bakishi bakavuga ati ahubwo uriya ni n'umwarimu mwiza. None se hagati yawe nawe ninde ubuzi kuvuga kurushuri? Niwe. Kubera ko umumaro wo kuvuga ni ukumenya gutanga ubutumwa kandi uwubugeneye akabwumva. Ikindi ukamenya umuyoboro mbunyuzamo niwo muyoboro nawe akoresha. Icyo gihe rero nubwo woba wibwira ko umuyoboro wawe wo kuvuga bisanzwe ubangutse kurenza uw'amarenga, kandi kuko biranashoboka, ariko ubutumwa yatambukije muri wa muyoboro we w'amarenga buba busobanutse neza cyane kurenza ubwo we watanze. Urumva ko rero ntago umuyoboro unyuzamo ubutumwa ari wowe ingenzi, ahubwo ubutumwa utanga bufite ihe nyurabwenge, burimo irihe reme, harimo reme ki? Naho umuyoboro wose wabunyuzamo
ibyo ni ibikure adufate urugero rw'ibimenyetso uwari wajya ahantu ngo ubaze umuntu ikintu umurangisha akuyobye kandi ahazi atanakuyobeje nkana kubushake kubera ko gusa yifitemo akavuyo hari abantu batajya bashobora gusobanura ibintu bumva se cyabaza akaba bizi ariko uramutse umubwiye ngo bisobanura atabibaje ariko noneho wakurikira icyapa kigenda kigusigira ikindi gutyo ukagera iyuge none se ubwo umuyoboro w'icyapa uba warusa umuntu siko biri ahubwo bisobanuye ngo ubutumwa buba buri kuri uwo muyoboro w'icyapa buba busobanutse kurenza ubutumwa bunyura muri wa muntu wifitemo akavuyo buriya abantu benshi bibwira yuko umuyoboro runaka utambukijemo ubutumwa ari wo w'ingenzi ariko icy'ingenzi cyane burya ni ubutumwa abantu bakwiye kwibanda ese ni irihe reme riri mu butumwa ngiye gutambutsa mbere yo kureba umuyoboro babunyuzamo uwari we noneho urugero twavugaga kurira tuve ku bana tujye no ku bantu bakuru urugero dufate nko kuraka umuntu ntashobora kukureba nabi gusa ukabona ko iryo jisho ririmo urwango kurenza umwe ubikubwiza akanwa cyangwa se ugiye gukora nk'ikintu ijisho akuroye ugahita ubona ko akikubujije kurenza wa wundi uvuze ngo kirege undi yakureba bitewe n'uburyo akwishimiye ugahita ubona yuko ibyo bintu birimo urugwiro kurenza wa wundi ukubyinirira n'amagambo menshi bivuze ngo umuyoboro wari wo wose watambutse ubutumwa ntago uyu dukoresha wo kuvugisha akanwa ari wo nshingano ahubwo icy'ingenzi ni ukwibanda ku butumwa wowe ushaka gutambutsa noneho iyi miyoboro dukoresha yose yaba uwo kuvuga n'akanwa yaba uw'amarenga yaba uw'ibimenyetso kurira n'ibindi iyo ni imiyoboro dukoresha kuko buri wese atareba mu mutima wa mugenzi w'icyo atekereza ubu ndamutse ndeba icyo utekereza nawe ukareba icyo ntekereza ntabwo ubutumwa twabunyuza muri uyu muyoboro w'akanwa hoya twakoresha umuyoboro w'umutima gusa ururimi rw'umutima ukandeba ukawubonye icyo mvuze nanjye nda uba badukurikiye bari kumenya ibyo dutekereza kuko tuvuze natwe turi bumenye ko badukurikiye ari uko baduha nta nubwo ubu kugeza ubu tubizi ko banadukurikiye turamenya icyo banadutekereza ari uko baduhamagaye ariko tubaye tubareba mu mitima nabo bakatureba mu mitima nta mpamvu y'amagambo hakora ururimi rw'ubwenge se cyangwa rw'umutima gusa noneho icyo gihe tumaze kureba icyo ururimi ari cyo niyo mpamvu nababwiye ntabana ahantu muhuguke tugiye kureba ese Imana ikenera ko tuyibwiza akanwa ikenera ko dukoresha uyu muyoboro w'imvugo nk'iyi dukoresha ikenera ko tuyiha ubutumwa binyuze mu marenga ikenera ko tuyiha ubutumwa binyuze mu bimenyetso mu kurira ugasanga abantu bisiri banze ngo bariho baribabaza ugasanga abandi bakora ibintu bitandukanye niba ubutumwa tubunyuza muri iyo miyoboro kugira ngo ibyo dutekereza bagenzi bacu babimenye n'abibyo batekereza tubimenye Imana yo izi ibyo dutekereza cyane ibizi igisubizo irabizi ndetse Imana izi ubugari n'uburebure bw'imyumvire yacu kurenza uko twe tuniyizi ubundi ubusa ubu wowe bakubajije ubugari n'uburebure bw'umutima wawe ndakurahiye ntiwapfa ariko Imana irakuzi neza none niba Imana izi ibyo duteke imwe yatumenye ngo tutaraba n'insoro mu nda za ba mama ituzi kurenza uko twiyizi izi nibyo uzavuga mu myaka ijana iri imbere wowe nteze amatwi niba uzayimara iyo mana urumva ikeneye kuyiha ubutumwa binyuze mu rusaku binyuze mu kanwa kandi iba yabifotoye kera cyane urumva iyo mana ikeneye kuyiha ubutumwa
binyuze mu bimenyetso ugasaba umuntu arakora kugahanga no kuntugu urumva bikenewe kwiha ubutumwa binyuze mu marenga ntabwo ibikeneye kuko iratureba ibyo dutekereza ahubwo biri ikinyuranyo imana yo yatubwira ikoresheje ijwi kuko twe ntitureba ibyo itekereze buriya yo yatubwiye yaduha ubutumwa binyuze mu ijwi cyangwa se buri wese binyuze mu muyoboro yakirira mu butu ariko twe kujya kuyibwira dukoresheje iyo miyoboro tuba twibeshya cyane turibeshya kuko ibyo nukwigora ahubwo ururimi yumva kurenza izindi n'ururimi rw'ubwenge niyo nakubwiye ngo ubwenge nk'isengesho riboneye ubuzima iyi mana rero abantu babwiza kanwa babwiza ibimenyetso babwiza amarenga babwiza kurira gusakuza cyane ngo bishimye ibi ni ibimenyetso bikwereka ko ari imana muntu kuko babaye bazi ko ari imana rurema isumba byose bareba mu mitima ntago bayibwiza akanwa n'ibimenyetso nk'ubwiru ni naho bikurizamo no kuyibeshya kuko bibwiye ko itabareba mu mitima ubundi kubeshya ni ukunyuranya kw'imvugo n'ingiro ukumva abantu baravuga ibintu byize tuzakora ibi twihanye sinzatiza ariko wajya kubireba mu mikorere ukabibura ubwo se ntibayibeshya ariko impamvu bayibeshya bibwira ko itareba mu mitima yabo ariko buriya baramutse bibwira ko ireba mu mitima yabo banumva batazashobora kubikora bajya bicecekeye ariko niba yibeshya umwaka umwe icumi mirongo igashira nuko bibwiye yuko itabareba mu mitima uzasanga n'abantu no muri uku kwihana kuri hanze aha twirirwa dukora abantu bihana ibikorwa bikorerwa ku karubanda ariko icyo wihanye kutazagikora ku karubanda cyangwa ku mugaragaro ugasanga urabikorera hihishe abavuga ngo batsimbarara ko kuri bibiliya idashobora gukorwaho ijambo ryayo isengesho rya Dawu uri mu ijuru ahavugaga ngo ntudutererane mu bitwoye barahahinduye bahagira ngo ntutureke twinjira mu bitwoye ni umushinga w'itegeko watangiye bashaka kurihindurira i Vatikani guhera 2014 byemejwe ejo bundi menya haciyemo amezi atatu niba atara ukibaza isengesho ry'Imana yabasigiye ijambo ry'Imana bari njye njambwira abantu nti niba ni ijambo ry'umuyobozi ukomeye umunyamakuru adashobora kurihindura uko ashatse arivuga uko riri ahubwo yenda munsi akongeraho ngo uko mbibona ariko atagiye gushaka kurisemura uko atarivuze none niba ni ijambo ry'umuntu ry'umutegetsi ukomeye nta muntu wifata ngo arihindagura uko ashatse ni gute ijambo isengesho ry'Imana barihindura kuko niba ari iry'Imana ibyo rero abantu bakwiye gukanguka bakabona yuko ririya ni isengesho ry'abantu ntabwo rwose banyarwanda munyumva yaba byemera n'abatabyemera ntabwo isengesho riboneye ubuzima ari Dawu uri mu ijuru isengesho riboneye ubuzima ntabwo ari ndakuramutsa mari ahubwo isengesho riboneye ubuzima n'ubwenge kuko uzasanga izo za Dawu uri mu ijuru baraziborotse nk'ababorotwa amatsiyere ngo bazajye kubona amanota ku buryo niyo yaba asinziriye ashobora kurisubiramo ariko wajya gushaka imbuto yera muri iryo sengesho aho raririmba ukazibura umusaruro yaba mu bifatika no mu bidafatika ukabura kandi arasenga bivuze ngo iryo si ryo sengesho ariko turamutse tuyobotse isengesho ryitwa ubwenge nguwo umuyoboro nguwo urugendo ruzatujyana rukatugeza kumana abayirukaho n'amaguru n'imodoka n'indege muza nimuyibona muzatubwire rwose muza nimushake muzafate n'ibyogajuru mujye mukwezi
noneho kenshi rero aya masengesho ariho ngiye gusoreza usanga abantu bakora ibisa nko kwicuza bakibwira ngo bihane buri abantu benshi bitiranya kwihana no kwicuza kwihana ni icyemezo gikomoka ku mahitamo y'umutima nama wahuye n'ubumenyi bw'umucyo ntago ari icyemezo gituruka mu marangamutima ugahinduka ukava mu kuba umucakara w'ikibi ukabona izikiza kubw'inyungu zawe si kubw'inyungu z'Imana kubw'inyungu zawe n'izabagenzi bawe mu buryo bw'igihe kirambye kandi ibyo ukabikora utabitewe n'ingorane wagize cyase gushaka gushimisha abakure kuko kwicuza abantu benshi babimubwiye ngo babyitiranya no kwihana umuntu n'urugero niba yagiye agakora ibidakorwa bakamukubita gahanga kakameneka cyase akagira indi mvune kumva abantu kuri biriya bintu rwose ngiye kubirekana ariko arabivugishwa n'agahinda yakuye muri ibyo bikomere ariko ntibirimo kuva mu bwenge icyo gihe rero iyo yankova imaze gukira amaze kwibagirwa mubabaro kagahinda arongera agasubira uko yarameze ariko yari ibintu byavuye mu bwenge muromatana nta gushobora gutsimbu abandi noneho bakabikora kugira ngo bashime ngo nukuri ngo madamu ngo yambwiye ko ngomba kwihana inzoga ngo zirasenya ngo noneho umuntu kubera ko yavuye ku nzoga ariko bitaturutse mu bwenge icyo gihazinywa hatareba yajya ataha akajya afata bwa bombo n'ubundi buntu buhumuza mu kanwa agataha yereka umugore we ko ibintu ari tayari cyangwa se barashwana akazisubiraho icyo gihe rero kuko abazinywa nihishe iyo zifatishije arazinywa karabirana zikamura ahubwo icyo gihe abarutwa n'umuzinywa yeruye kuko uriya wazinywa yitonze nta wacuranwa nawe ari kuriya cyangwa se umuntu ureka ngo kwiba n'ibindi bibi ngo kugira ngo ashimisha uwamubwiye ko abikora igihe se uwo nguwo ushaka gushimisha azaba adahari bivuze ngo uzabisubiraho ariko iyo ubiretse kuko ari icyemezo gikomoka ku mahitamo y'umutima nama uzibukiri hari uwigeze kubaza ati ese ko basobanuye ubwenge gusenga byo niki deja mu bwenge niko gusebira ni bimwe ubundi iyo uhora imyumvire yawe irangamiye icyiza uhora utekereza ibintu bishingiye ku byiza nta kibi wifuriza mugenzi wawe nta rwango nta shyari nta matiku icyo uburi musenga gusenga ntabwo ari ukugira oya gusenga ntabwo bikorwa n'akanwa ntabwo bikorwa no kugenda igihe imyumvire yawe buri gihe ihora irangamiye gukora icyiza ihora ari imyumvire ishingiye ku rukundo nibwo bwa bwenge twavuga ngirye isengesho dore ahantu ingorane zazi ni igikorwa runaka iminota runaka abantu bajyana bakifungirana barangiza bakipfundikira amaso bagatangira bakavuga gusenga ni igikorwa gihoraho ntago kigira iherezo ugenda mu nzira ugatekereza neza ubonye ubabaye ufite icyo umufasha ukabikora ukirinda kugonganisha ku kazi abo mukorana ukirinda ibibi icyo gihe uba uri musenga gusenga tuvuga hano ni igikorwa gihoraho abantu ntibumve ko nikigira ngo saa sita tugiye kurya ngo dupfundikire amaso ngo ninjoro tugiye kuryama twongere dupfundikira amaso hari abandi babikora buri saha ntabwo biriya ari byo gusenga ni uguhora muri wowe wumva ufite umunezero ukunze abantu gusenga turi kuvuga hano abantu babyumve ni ugusabana n'uburiwe bihoraho bitagira igihe birangirira cyangwa bitangirira
nukubaho none se niyo bibiliya itubwira iduha ingero z'abantu nka baye no kingo na baheriya bibiliya ikubwira ko bagiye basenga ngo basenga guko umutima utera none se ukibaza uku gusenga madina twigisha se bari ku mutima utera basengaga se uko umutima utera niko bapfukamaga uko umutima utera niko bavugaga amagambo ahubwo urasanga ari wa musabano ari ya relation ihoraho hagati y'umuntu nka wubwe ndetse no kubaho mu bugari bwawo iki kiganiro nicyo kugira ngo abantu bayobo bakoresha ubwenge bwabo bubahe umurongo w'uko bakwiriye kubaho buzuzanya n'ireme ry'Imana ibarimo cyangwa se buzuzanya n'Imana ibarimo n'ireme ryo kubaho kwabo umuntu akabaho kamara